Ikibazo cya karindwi nabajije naravuze ati ni iki umuntu yakora kugira ngo ingingo 360 ziri ku mubiri we zimutangire isadaka buri munsi? Ni iki gikorwa wakora ku munsi gituma ingingo ufite ku mubiri? Intumwa y'Imana muri hadithi yatubwiye ko ku mubiri w'umuntu hari ingingo 360. Mbere na mbere icyo twiga muri hadithi nk'iyi ni hadithi ikwereka ko intumwa yacu sallallahu alayhi wasallam yari umuhanga no mu by'abaganga bakora, yari umuhanga. Ni nacyo kikwereka ko Uwisilamu ari idini iva ku Mana nyayo. Kugeza ubwo idini y'Uwisilamu ikwereka ingingo ufite mu mubiri wawe wose, ingingo zigera kuri 360. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam aratubwira ati niyo umuntu asaye raka ebyiri za duha, raka ebyiri zo ku gihe cy'agasusuruko cya gihe cya saa tatu za mu gitondo saa yine, aba atangiye isadaka buri rugingo mu ngingo 360 ziri ku mubiri we. Ni ukuvuga ngo iyo usaye ziriya raka ebyiri za duha uba utangiye isadaka buri rugingo rwose rw'umubiri wayo, ingingo 360 zose uba zitangiye isadaka. Icyo rero nicyo gisubizo. Icyo wakora rero cyatuma utangira ingingo zawe 360 ziri ku mubiri wawe isadaka ku munsi, ukanabikora buri munsi, no gusarira kebyiri za duha cya gihe cy'agasusuruko cya mu gitondo saa tatu saa mbiri saa yine. Dore ko Abu Huraira radiyallahu anhu atubwira ngo awsani khalili sallallahu alayhi wasallam bi thalathin, ati inshuti magara yanjye yangiriye inama y'ibintu bitatu. Yavugaga intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu bintu bitatu yamugiriyeho inama, yamugiriye inama amuha n'umurage wo kuzajya akora rakebyiri zo ku gihe cya duha, rakebyiri zo ku gihe cya duha. Wallahu alam.